umukobwa uri ku murongo byiza cyane kubana nawe biraryoha biraryoha kubana nawe noneho nagize umugisha wo kubana nawe no mu nzu igihe kitari gitoya yo afite gahunda y'umurongo mwiza atekereza neza akarya neza kuri gahunda nta byo kuvangavanga none hari mwambwe ati uwo mutiba ntawo mushaka habuki buri mu mutiba ni yanda nange nawe iri no mu byatumye nguhamagara ngo tubwire imvano yo kugira ngo tubige ati si ngushaka yambona ati hi ati ntago mvugira mivumbi kumuvumba ntago mutiba ngushaka yebawe nabo nyifite nkanga kujya kumurora oh this ndabyutse Evelyn niwe wantoje birdo karite na mavuta aboneka ku isoko mu Rwanda kimeze nk'ikivuta kinga ariko urayisiga Evelyn ndakubwiza ukuri uruhu kumva ruguwe neza ruguwe neza kandi ukitonda nyine apana kujya guzingazinga uzingazinga nta kuzingazinga isige witonze neza wumva uri na mwiza kandi koko ndi mwiza ndi mushusho y'Imana ndi mwiza ndabasuhuje mwese abameze neza no kubishimira imana namwe abatameze neza mwihangane kuko kwisi niko bigenda uyu munsi biba byiza ejo bikaba bibi ariko kenshi tuvanamo isomo nababwira ngo rero mwihangane ejo cyangwa ejo bundi bizagenda neza ku bushobozi bw'imana uyu munsi natumiye umuntu n'umuntu nzi ujya ukora ubushakashatsi butandukanye ndetse akagerageza no kubusangiza abandi uwo ni Madame Colette Mukandemeze. Colette nguha ikaze. Evelyn ndagushimiye cyane. Aha, maze kubwira abadukurikiye ko ndi kumwe na Colette Mukandemeze umaze imyaka igera kuri 27 mu itangazamakuru wigisha ibijyanye. Wigisha ibijyanye n'umuryango, wigisha ibijyanye n'imirire, wigisha byinshi cyane kandi bifasha abantu. Ariko umuntu ashobora kubaza ati Evelyn ko atubwiye ngo Colette ubundi Colette ni muntu ki? Yego. Evelyn ndagushimiye cyane nitwa Colette Mukandemeze ndi umubyeyi mfite imyaka 53 mfite abana babiri umuhungu w'imyaka 23 na mushiki we w'imyaka 21 nkaba ndi bucura mu muryango w'iwacu twari abana batandatu nagenda ndabikunda hari igihe ngize kubyanga kuba bucura cyane cyane mu 1994 nyuma ya jenoside gato ariko ubusigaye mbikunda cyane hanyuma mu bintu bibaho ubundi gitoki ninze kugusura rwose gitoki n'isombe njya kurya byanjye nkunda cyane nkunda mu bintu binezeza rero habamo indabyo n'ibiti bitandukanye n'inyoni ikindi kintu kinduhura mu mibereho yanjye ya buri munsi ni ugusenga ndabikunda cyane urakoze cyane Colette reka noneho twinjire mu kiganiro nyirizina impamvu natumiye Colette ni umuntu ukunze kugira abantu benshi inama si ukuvuga ko ibyo abagiramo inama aba yarabyigiye cyane hari igihe mwumva nko mu kazi kuko turanakorana Colette agira abantu inama mu bijyanye n'imirire n'ibindi bintu bitandukanye ntabwo ari umuhanga mu bijyanye n'imirire ariko abyitaho agerageza kuganira nabo agerageza gukora ubushakashatsi ndagira ngo umbwire Colette ku isi turimo mu Rwanda by'umwihariko cyangwa se muri sosiyete uyu munsi ubona bihagaze bite impamvu mubaza ngo bihagaze gute niki ubona dukora ukabona cyagombye guhinduka ubwo ndavuga njyewe n'abandi batandukanye ubuzima si umurongo ugororotse mwe mbyara bivuze ngo ni inyanja itagira inkombe uragenda ariko utazaho uzagarukira cyo iherezo rizagera umunsi umwe rizagera niyo umuntu abitekereje umugabo umwe niwe wabivuze Dawidi yaravuze ngo umpe gutunga umutima w'ubwenge umpe kumenya kubara iminsi yanjye ku buryo natunga umutima w'ubwenge rero ubwo mu buzima kuko ari bigari cyane sinzi uko ndi bubivuge enda mu mibereho yacu ya buri munsi ibyo ari byo byose ufite aho ukora mfite aho nkora ufite abaturanyi mfite abaturanyi hari intara zitandukanye ujyamo yewe niyo haba ari no mu bihugu hanze y'u Rwanda n'ahandi hari uburyo abantu twitwaramo ugasanga rimwe na rimwe muri sosiyete turavuze ngo ubuzima ni inzira ndende kandi ntago aho duca hose ariko hagororotse hari nahagiye hagacuri no mwisayo ariko twebwe iyo tugenda tuba twifuza ko twagenda bigororotse ariko ntibyakunda ye baba ntago byakunda nyine muri ibyo yaravuze ngo nyura mu misozi hanyura mu mataba kandi hose niko harushye umutima
uribaza ubu misozi haraterera haravunana mu mataba haratambika iyo ugeze mu mataba ubundi wagira ngo ibintu biratunganye ariko ntabwo biba bitunganye byose birushya umutima hari ijambo nkunda kuvuga ubuzima ngiye mbwita impano ni impano ni impano ikomeye impano rero dufite y'ubuzima ariko harimo n'intambara kuko buryo ufite impano nziza uzarebe niyo kaba akantu gato gafunze umuntu wese abashaka kurebamo abafite amatsiko yo kureba ngiye rero ubitse iyo mpano mba ngomba kwibika mu buryo precieusement mbuze ko byita mu kinyarwanda mu buryo munyabwo rwose ku buryo ntawe ubasha kwangiza iyo mpano noneho imibereho yacu ya buri munsi tubamo Evelyne uko imeze uyu munsi bikomoka ku bintu byinshi byinshi bya kera byo mibereho yacu tutaba n'insoro mu ndazaba cyangwa twamaze kuba insoro wenda mbivuge gutyo utumye nibuka ikintu ejo narimo kuganira n'abantu urabona mu byo nkora harimo ibiganiro bitandukanye harimo ikiganiro cy'umuryango kuri Radio Rwanda habamo itetero habamo ubuzima n'imirire habamo byinshi bitandukanye mbese mvuga ibintu byinshi pe bitandukanye ni nayo mpamvu nagutumiye kuri ubu noneho icyo kintu gitumye nkubwira ntyo haraho nageze nsanga bavuga ko bafite amarerero menshi cyane mu mudugudu numva ni byiza numva nibutse kera nkiri umwana mutoya nubwo navukiye Kigali ariko hari mu nkengero z'umujyi Evelyne sinzi niba wowe sinzi ko wabimenya bamama bari bazi kubaka inzu ziri mobile zimukanwa akajya guhinga hari hirya arimo gusanze ibishyimbo hanakubaka inzu hari uduti bita agati keza agashinga uduti tune agashyiraho igitenge agashyiraho umusambi akagusasira mufite amaganura mu gacuma n'ibijumba rwose byaraye akageza ku ni ufite umuriro umwana wabaye iki ibyo bintu ni ibintu biremo umuntu kuko bitumye nibukana cinq langages d'amour mu kinyarwanda ni byite ngo imvuga eshanu z'urukundo hamwe no gukorana ko video gatsindwa isigaye tuba tutaramukanye hari n'ukuntu umuntu abikumbura rero umuntu hari umuntu watwigishije bitume twoga ukuntu umuntu yihobera ukihobera ukumvuga uwe neza nyine we ni hari ibintu tubura kandi ari ngombwa uyu munsi wa none impamvu mbivuze icyo kintu mwami yanyumva kinzu akajya aza kumva ukomeze nta narwaye nka nirwaza rimwe na rimwe kugira ngo tujyane akampa amazi akampa ikijumba nkasomeza amazi yo mu gikatsi nyine nkura ndi ruhande rwa mama akampingana akankorana mbese kandi n'ukuri bitumye numva nejejwe na politiki iri uyu munsi yo gushyiraho amarerero hirya no hino ku buryo umuntu ajya gukora akazi akajyana n'umwana umwana wawe ukamufata ukamushyira mu gituza ukamwonsa ukamwumva ko afite umuriro ukareba kuri nyinya ryajege uzareba abantu bafite amenyo y'impingikirane wagira ngo se ni ikihe kibazo nuko ababyeyi batabonye umwanya wo kumenya ko irindi ryamereye mu rindi ribwo ndikajegera hanyuma irindi rikamera hanyuma iryameraga rigahigikira irya njegashegaga ukabugize impingikirane gutyo uzayibona abantu basigaye bajya kwikuza izo mpingikirane burya ni ingaruka zo kutagira umuntu ukureba ngo akubone ko ufite icyo ko irindi ryameze naho ubundi umubyeyi uwari ukwitaho agira atya akajegera eh ryajegera akayikuvuga ngo ababyeyi nta mwanya bagira nta mwanya bagira bariga barakora n'ibindi bitandukanye no kumva ko nta mpamvu yo kubirora ibyo bintu rero impamvu mvuze ko tuntu twose abantu bafite impingikirane mbaye mbasabye imbabazi ariko barabizi na abenshi babonye uburyo bajya kuyasubirishamo cyangwa se bakayagashyiramo za pareyi nyine za kuyasubirishamo bakayahambira kugira ngo aringane cyangwa bakajya nayo bavanamo agahingamira andi akajya ku murongo ubuzima rero ni urwo ruvange rw'ibyo bintu byose waba umeze amenyo ari ku murongo yaba ari iminyinya yaba ari impingikirane waba uko byamera kose nyambwira abana uyu munsi nkababwira nti bana banjye umuhungu ajya kunda munsi akajyana agaca bugufi kugira ngo ureshye na nyina uko ndeshwe umwana ni mwana wanjye rega ndamutse uhagaze uramutse awushyikiriye ntiwikorere ijerekani urumva bo bararya mayoneze bakarya foromaje bakarya ibintu byiza bituma bakura aho twebwe twaryaga nibyo twaryaga ntacyo byari bitwaye ariko kujya kwikorera ijerekani ukayivana aha ukazamuka agasozi uyikoreye wagira ngo ubyigusa santimetero ntitugiye dutyo tugahereramo ariko nteshejwe nabyo nubwo ntacyo bintwaye kuba ndeshya gutya nabo kuko bareshya ntacyo bibatwaye rero ubuzima kuko ari impano dufite tugomba no kububungabunga rero tugasubiza n'amaso inyuma tukarebaho uko twakuze abaho uko wabonye ijuru akuze uko bagiye bakurura akuze ibyo bagiye bahura nabyo bibaruhije mu buzima urabizi ibyagiye bibarushya cyangwa se bibashimisha byose urabizi nanjye mu buzima bwanjye rero nkaharanira gusubira hirya nkamenya uko nagiye nkura nicyo kinezeza iyo ubimenye rero ushobora kumenya ngo ubuzima ndabufata uyu munsi uko bikwiriye kuko dufite indangagaciro
ziranga abanyarwanda ndazikunda cyane nizo ziranga n'abakirisitu hari igihe rero usanga muri societe ubwo naho tuba naho dukorera n'ahantu hatandukanye ugasanga umuntu ayibayemo ariko atishimye aziko Koreta aziko Evrine aziko abantu bose bafitanye ikibazo n'urugero tubivuga biva hehe bituruka hehe ndabizi ko ukora ubushakashatsi butandukanye ngo no mu ntangiriro z'ikiganiro tutarajya imbere ya kamera twahoze tubiganira biva hehe nero biva umunyarwanda yaravuze ngo umwana afa mwiterura ashobora no gukira mwiterura byose birashoboka hari ahantu ushobora kugira ikibazo mu mibereho yawe uyu munsi wa none ntumenye aho byakomotse iyo ugize umugisha wo kubasha kumenya kwimenya nibyo navugaga kwimenya nibwo ushobora kubikira ariko igihe cyose ushobora kureba kumva abantu ko bakuzira kumva ko bakwanga ariko waramutse nge hari ikintu nkunda ni udamu witwa Nyanteze ryayo wa Mina ni umupsikologi wa kintoje wakenyigishije cyo kubyuka mu gitondo ukiyumva ukiyumva wiyumva ute rero urabyuka ukicara ukicara ku buriri utaragira ahantu ujya burya akenshi umuntu aryamye ubwo nkubabwe busa naho nubwo bukora ku busa naho ubwo budakora cyane ku buryo hari n'igihe umuntu ashobora kubyuka agahita ayihuta cyane agahita agenda kwikubita hasi kuko serivo ubwonko ntiburitegura iyo uwo murimo w'uwo munsi iyo muvu mugiye gukora ugatereka ibirenge hasi rwose neza hasi ku gitanda ukarambura amaboko ku bibero iyo kuri uyu mwuka ukagera mu nda hari igihe uzawukuru uzabyumva iyo uhangayitse ntabwo umanuka ngo ugere juste mu mara ugere mu buce bajya bavuga ngo ushyise umutima mu nda nk'urugero no kugira uhumeke umwuka ugere neza mu nda iyo winjiye mu nda ugasohora nanone umwuka uba usohoye none byagiye bikuremerera nanone iryo joro ryose narangiza nkumva amaboko ko ari mazima hari igihe ujya kukumva akajosi kababaye kubera wenda ko wakaryamiye ukiyumva rwose ukumva amaboko akanakora ushatse uranayarambura hari n'abaririmba ukumva nyine ugashima Imana ko waramutse ikintu cya mbere gikomeye Evelyne umwuka duhumeka urahenze cyane byo nabibona yageze kwa muganga muri za oxygen ye ariko kubimbona utagezeyo nabyo kuko wo uranagurwa cyane uragurwa uranahenda nize hari umuntu wize kutubwira ko ku munsi ari miliyoni 12 hari ni 500 kugira ngo ushobore kuguha umwuka w'umunsi wose kumva uwo mwuka byonyine kuba wabashije kubona ku buntu ntabwo ari kubusa ubuntu n'ubusa biratandukanye ku buntu gusa n'ikintu gikomeye wakabaye uhimbaza ubuzima iyo uhimbaje ubuzima rero kumva waramutse uragira gutya akaguru kumva birakunda kumbi ubwonko burimo kubwira akaguru ngo gira gutya burimo ni ikintu cyiza cyonyine kubyuka wumva ko uramutse uhumeka bigakunda ni ikintu gikomeye hanyuma ukaramuka ushaka ko ugira icyo umara igize kubivuga ko wifuza kugira icyo umara ukagira icyo wowe wimarira ukakimurira n'abandi njyewe ndifuza ko nawe umugisha ukabanza kugira gutanga ibyo ushoboye njyewe ibyo nshoboye nibyo ntanga hari icyo namarira abandi ibyo abandi bari bunkorere ni inyongera njye ningira icyo ntanga rero ndagira icyo mbona birajyana njyewe iri mu bushobozi bwanjye nuko nifuza kugira icyo marira umuntu uwo ari we wese turi buhure icyo gihe bigenda gute ngaruke kuri cya kibazo nanimaze kukubaza hari umuntu usanga kubwira ati jyewe nifitiye n'amaraso mabi ntago abantu bankunda icyo nakora cyose nakora ibyo koreta mbwira kwiyumva kwiyambira umuntu akabaho ubona ubuzima bumushaririye ahura na koreta ukumva ko koreta kwanga ugahura na runaka ukumva biva hehe mu bushakashatsi ushobora kuba warakoze ko ndabizi ko ibintu nk'ibyo ngibyo ubyitaho ukunda no kubiganira yego nabikubwiye ngo uyu munsi wa none mama iyo mba nkimufite ngo bimushimire nta nubwo ubu ngubu yari kuba amaze kugira imyaka 90 nibyo yavutse muri 30 urumva yari kubura mu cyangwa abagiye kugira 100 yaza kuba hambiri ngo bimushimire hari ikintu umubyeyi aho umwana we bikaba intangiriro y'ubuzima nziza cyane rero bishobora gukomoka mu mibereho yanjye nkiri mutoya simbimenye iyo ngize umugisha wo kubimenya nibwo nshobora kubikosora rero navuga ngo iyo wowe wikunze iyo wumvise uneshejwe n'ubuzima ushobora kubuha abandi utabufite burya ni ukuri ntugire ngo uriya muntu burya bameze neza gutekereza ko abandi bamwanga ni uko nabo batikunda ni uko batiyanga ni uko batarya neza ni uko yisiga amavuta akabona biranze ibintu byose bigahora byanga iyo byanga rero kuri we ntabwo byakunda ku bandi
ntago wajya gusaba abandi bantu ikintu wowe utihaye jyewe ndabanza nkimenya nkimenya ko kureta jyewe ukundeshya ukunsa ukumeze ari byiza cyane cyane ko abantu batandukanye Evelyne ari ukwe kureta ari ukwe runaka wundi ari ukwe njye ukwanjye nsa ni uku nguku kandi uku kuntu nsa ndi mu ishusho y'Imana kumenya ko ndi mu ishusho y'Imana yo nkubwa neza nkumva nduwo nyine nkumva ndahagije Imana nyine tutwambara imyenda kuko nyine nayo ni ngombwa ko tuhisha ubwambure bwacu ariko uku kuntu nsa ni kwiza iyo maze kumenya ko ari kwiza rero ndakunezererwa icyo gihe kandi iyo nkunezerewe ntabwo ngombwa ariko disi runaka ngo iyo mera nkawe oya ukumeze ni ukumeze kandi niko kwagombye kuba ari ukwanjye nuko nikakunezererwa kuko nasabye mu gitondo nkavuga ngo ndifuza kubera undi muntu umugisha Evelyne urampamagaye umpamagaye ndibukubiteho hirya ndi hino ndibujye gukora ibindi arambuga Evelyne arankeneye ubwo nkeneye ndaje mwitabe kandi kumwitaba nyine nifuje kuba umugisha ubwo nshimiye Imana ko nakubereye umugisha muri iki gitondo urumva ndakomeze n'abandi n'abandi mbese ku buryo nirirwa numva hari icyo ngomba gutanga icyo gihe rero nigeze kubwira ko impano y'ubuzima nyifite ndi bwugarire ibiribuze kunyinjirana bingirira nabi sindi bubyemerire biribuze kumbwira ko ari runaka ndeba nabi kwanzira ariko nanjye ndi umunyamwaku ariko oya nta mwanya mbiha mukandemezo reka da ariko nibagiye no kubabwira ndi bucura nabyo ndabikunda ndi umuhererezi mu muryango w'iwacu ndi uwa gatandatu twari batandatu abakobwa batatu n'abahungu batatu kuba bucura nanjye ndabikunda rero ucura burya hari ukuntu we ariko ushatse ubucura ku Mana kuko twese iyo tuje ni umubyeyi utwakirira rimwe akatwakira uko tuje ntasinzira ntahuga ntagira gute ntaza nka teta kuri data nyamwanga abana bazi ubwenge barya ikiguru cy'inkoko ari we bucura yise akakireba atya kwaza ukamwegera atangiye kushunaho akaguhereza ukabura kimize urumva icyo kintu cyo kumva ko ubuzima ari bwiza icya mbere umaze kumenya ko ubuzima ari bwiza urikunda ukiyubaha ukabasha kubaha n'abandi ariko buryo ubona ko abayedere runaka dore uko ameze ugahora umuntu areba negura agira ate cyane abari akaga n'ukuri si ubuzima none se ntago siko hari n'indi bivuga ngo ntukicare mu nteko y'abaneguranye wanze ari Dawidi wabyanditse kwicara mu nteko y'abaneguranye nta kintu bimaze dufite icyo twahura tukaganira Evelyne nkabwira nti Evelyne mwana wa mama dore ubu ngubu imyaka tugezemo ni ukunywa amata tukarya agaforomaje tukabona amavuta ahagije mu mubiri ugahora ufite umubiri utoshye apana kumagara ngo umuntu azarebe abone kandi wisiga ushobora no kwisiga n'ibivuta waguze ibifaranga isano ryose Imana imbabare ntabwo ari ibivuta mvuze ibivuta kubera nandi ko ari byinshi ni amavuta akanga kugufataho kubera ko mbere ntibigemerwa ko utari kubundi wahereka nk'isiga ya runaka ayo ngayo yisige ni kasuzana ni sawa ni marayika ni sawa yagufataho kuko wanje kwakira kumva neza ko we unejejwe n'ubuzima icyo nicyo kingenzi hanyuma iyo umaze kumenya kunezezwa n'ubuzima rero ushobora kunezeza abandi icyo bajya gukora cyabagirira umumaro ukavuga uti nanjye ariko niki nakora ngo Evelyne atere intambwe Evelyne agize aho gera nakuva nguwe neza nkabikora numva nguwe neza kandi nukuri wagira intambwe utera kubera ko koreta hari icyo yakoze nanjye koreta nagize uruhare mu buzima bwa Evelyne yagize aho gira ntabwo nagize uruhare mu kusenya ubuzima bwa Evelyne ahubwo nagize uruhare mu kubwubaka hagubwa neza mba satari byiza reka nkurize kuri icyo ngicyo waruvuze koreta uti burya gusa neza bituruka imbere ntabwo ndi kubaze nk'umuhanga mu bijyanye n'imirire ndakubaza nka koreta uri mu bagore babyeyi bikunda ufite imyaka 53 hari abo ubona bafite iyo myaka 50 na ugasanga yarashaje ugasanga ijosi ryarakunjamye koreta ngira ngo hari umunsi nigeze kujya nkubona rwose umbabarire kubikubwira no kugushima ungana uri cyariko inda rwose ubona ikabije igihe uyu munsi murimo muramubona kuri urubuga imvano koreta rwose akadakameze neza imvano yabyo ni iyi imvano nta yindi rero nuko umenya ngo ubuzima ni bwiza niba kugira ibiro birenze kuko uburebure bwanjye ni 1.55 iyo ngize ibiro birenze 60 nkarenza 70 mba ndimo gusatira umubyibuho ukabije umubyibuho ukabije byari iki ibintu biba biraza byikubita aha ibindi byikubita aha mbese ibi ngibi ntugira ngo ni inyama ziba zihari kuba bifite ashwi ni ibinure kandi ibinure iyo bitinze bivamo nyine n'amavuta birumvikana yatinda bikavamo isukari isukari yavamo ikazaba iki ikazaba indwara yitwa diyabete ubu namenyana n'abantu bazi iby'imirire atagira ingano mpura nabo nanabashimira nkananirwa kubabaza ko icyo nakora kugira ngo ngubwe neza ubu
wafashijwe nande byagenze gute n'impamvu cy'uyu munsi ntaride nta munkanyari n'umwe nkubonaho ya icyambere nkunda guseka burya no gukaraba abakobwa tujye tugane nkabwira nti wenda nkamureba nkamubwira nti ugukaraba ugira ucyo ngo ati nyine nta wanya mfite ati urabona manihute nishaho wawe ushatse wagahekawe ugakaraba neza witonze kwisiga witonze nk'umuko hangaha ibintu by'amarinda ukabikuramo ati ariko nawe ko rete ibintu byawe nta bintu byanjye ngo ikunde ugire umwanya ukarabe witonze wisige witonze Evelyn niyo wampaye berde de qualité cyera utubuta wampaye muri 2000 uzi ko ari nka 2010 ntidufite duke ndacyadufite niyo watunyigishije urakoze mwana no kugushimira iyo byo byemera amagize ntiyakubita muntu cyariko nyine ako bizagera byemeye vide atm bero do karite ndayifite wari wayihaye n'umuntu witwa Foster yayikuye muri Ganahari sinzi igihe ari umpaho n'ubu ndacyadufite imana iguhe umugisha ndimo kuvura umwana wanjye yari afite ibintu hano mu maha by'ibi ese ndi ngwa benyibuje ati ntibuka ko tugutu ari watuguhaye oh this ndabyibutse Evelyn niyo wantoje bero do karite ni amavuta aboneka ku isoko mu Rwanda kimeze nk'ikivuta kimwe ariko urayisiga Evelyn ndakubwiza ukuri uruhu kumva ruguwe neza ruguwe neza kandi ukitonda nyine apana kujya uzingazinga nta kuzingazinga isige witonze neza wumva uri na mwiza kandi koko ndi mwiza ndi mu ishusho y'Imana ndi mwiza urumva narangiza ariko nkakora n'utumaske utuntu nako dutandukanye ngira ngo urabizi tuganira ndagira ngo ariko tutubwi kuko uyu munsi urareba ukabona umuntu w'imyaka 45 ukabona iminkanyari yuzuye maso ukabona ijosi ariko koreti umureba arateranye n'umugore mwiza nakubwiye ko afite imyaka 40 ntago wanjye eh oyemeze aranisenge bajye bayemera icyo ashaka kukubwira shobora kubibabwira none akavuga tugo wenda ibyo bintu buzana biraturushye ni ibintu byinshi cyane bitufite muri natuyo byinshi ari amagi dufite ari ifarini ari ndimu ari avoka ari ibintu byinshi cyane dufite bishobora kudufasha kugira umubiri mwiza ariko n'ugushishikara n'ugushishikara uko arushobora kuvuga ati ko nisize amagi satereka babyanze akanayisiga akanagira icyo banakurura ubundi n'akabumba ubundi ubyisize uranashaka ntuvuga duceka bikubu bigakurura nabyisize abantu bakunda kuza kunyereza bitabaza bikunda neza ariko wakurikije amabwiriza ko wabisomye kuri Google biba bihari bagenzi bawe bandi baba babizi nshimire Anastasia Mukakayumba ku mirire ni umukobwa mwiza cyane uzamureba ateye neza atambuka neza yitonze nta navuga asakuza nkanjye avuga yitonze yagufashije iki yagufashije kuko hari ikintu Colette yavuze ngo iyo ushaka kumera neza kugira uruhu rwiza bihera imbere ntago uzakora ibyo bintu akoreta arimo aratubwira ngo bigire icyo bigufasha bitaturutse ibituruka imbere ndagira ngo ubisobanure icyambere ni ugutekereza neza nabikubwiye ko nanga ikinyoma iyo kiva kikagera nkanga nanjye icyo nakwibeshya ngarutse rero kuri mukaka w'imbuka yamfashije ni umukobwa uri ku murongo byiza cyane kubana nawe biraryoha kubana nawe noneho nagize umugisha wo kubana nawe no mu nzu igihe kitari gitoya yo afite gahunda y'umurongo mwiza atekereza neza akarya neza kuri gahunda ntabyo kuvangavanga none hari mwambwe ati uwo mutiba ntawo mushaka ntabuki buri uwo mutiba niyanda nanjye nabonye iri no mu byatumye nguhamagara ngo utubwire imvano yo kugira ngo utubwire ati si ushaka yambona ati ntabwo mvugira mivumbi kumuvumba ntabwo mutiba mushaka yewe nabo nyifite nkanga kujya kumurora noneho nakagira umukobwa witwa Rwibutso rero w'imfura ye ejo bundi ambwira akantu keza nkabwira abakobwa bateze amatwi cyangwa bakurikiye gahunda kubera kumenyera radiyo nayo ngiye kuvuga bateze amatwi radiyo Rwanda bakurikiye ikiganiro ku mvano arambwira tugende ufate agapersile ukavange na seleri agapersile rero uduti icumi nkatuvanga n'uduti icumi twa seleri nkabikatakata ntimucike intege ushobora kuba udafite blender cyangwa mixer waba ufite n'isekuru nabyo byakunda isekuru isanzwe iyo byose ukabisekura bikanoga njyewe utwo ngutwo ntushyiramo inusu y'amazi uduti icumi twa persil n'uduti icumi twa seriri ukatunywa ryari kuyahe masaha mu gitondo noneho y'amazi ubona ushyiramo amazi tuvuge ko washyize mu isekuru bisekuye rwose bikanwa nk'agasombi urashyiramo inusu y'amazi ukamure neza utwo tuzo tumwe mu gitondo nibirashoboka nko mu masaha sita ukongera ukatunywaho utatumaze iyo nusu
ukatumwa rwose usheshika uyu munsi ejo kongera niyo wasiba ntacyo ariko giye cy'amezi atatu ubona umusaruro ngembe icyumweru kiki cya kabiri ntabwo kandi bimwe buri munsi kandi si nibyo gusa nimo za calcium umubiri ukeneye harimo za potassium ubwonko bukeneye urumva umubiri wawe ukagubwa neza ubonda tugotomera rwibutsa nawe ndamushimiye kuko nyine nawe nguko ya mubondo ndakwiza urumva ariko bikora kubera ko wikunze hari ushobora kuvuga ati ibyo birahenze noneho nanakubwira ari we gerezanyo nishaka kuti zitagumye hakanya kanini noneho ikindi wakura wanaduhitera mu karima k'igikoni ukaba ufite agasereri kawe gakuze ukaba ufite agapersili kawe gakuze ukagasoromaho ntuvuge ngo birahenze niyo mpamvu ndashaka kubuza umuntu kuvuga ko bihenze ariko mwebwe muravuga ngo kubera ko mufite amafaranga oya da si amafaranga n'ugushishikara ubushake urumva wakora niwe kabara akavazi wagatera pe ugasukaho amazi warongesheje ibijumba ntabwo mvuga amazi ubwo ntabwo mbwira abanyamujyi gusa n'amazi warongesheje ibijumba cyangwa se ibitoki nta munyu uba urimo ugasuka kuri ka gapersili ugasuka kuri ka gasereri nk'uko mugira mu karima k'igikoni ukabona ibintu byo kurya by'umumaro bituma ntabwo arenda gusa igenda nyamagufwa arakomera niba mbonye calcium ihagije vitamine D iri bukore umubiri kuko calcium ifasha vitamine ituma ifatanya na vitamine D amagufwa yacu agakomera nk'uwo urimo uzajya kubona ngo umuntu arahonjotse aravunitse kubera ko amagufwa adakomeye n'utuntu tworoshye ikingenzi ni ukubikunda ukavuga uti ubuzima bwanjye ndamukunda hari igihe ejo bundi narimo kuganira n'ababyeyi mu ntara kuvuga ngo wa mukecuru ariko wavuze umubyeyi ko hari uzabwira umukecuru akababara hasaza umwenda niko bajya bavuga n'ikirago nibyo bisaza abantu barakura urumva rero ukumva uryohewe n'ubuzima unejejwe nabyo ibyo bintu byangabanyirije inda persil irimo n'iyo sereri bivanze ukabinywa ariko ntuvuge ngo umunsi umwe uhita ishiraho njye nuko nagize umubisha ibyumweru bibiri kabigabanyutse hari n'ikindi kintu gikorwa kwibuza ibyo kurya nabyo ni byiza bifasha ko hari abo bishajisha ugasanga umuntu ashaje imburagihe oya ntabwo ubyibuza buri gihe ugira gahunda ukavuga uti kuko bizamura ubudahangarwa bw'umubiri nabyo ari ukuntu bizamura ubudahangarwa bw'umubiri bikagabanya ibyo binure bigenda bikuzonga ariko kurya neza ukarya indyo yuzuye sindi bure kuyivuga kuko nakoze ikiganiro cy'imirire kuva 1998 kugeza uyu munsi indyo yuzuye igerwa n'ibitera imbaraga ikagerwa n'ibyubaka umubiri ikagerwa n'ibirinda indwara ni ngombwa ubwo imbuto zirimo imboga ziri mu birinda indwara n'imbuto ibinyampeke byose biri mu bitera imbaraga ibyubaka umubiri ni ibinyamisogwe inyama amafi abagindagara ibyo bika byose ukamenya ngo ifunguro ryanjye ririho ibyo kurya bikwiye ariko nanone hari igihe umuntu ashobora kurya byinshi nanone cyane urya ibyo wumva nyine ukagubwa neza ntukabye nyine wakabya ubu nyine ukangaruka ukuntu kandi biba bifite ingaruka pe ntabwo ari imyiryo mbabwiza si imyiryo gushaka kumera neza ahubwo ni ukugira nyine mu nda hato kugira umubiri wegeranye ahubwo ni ukugira ngo ugire ubuzima bwiza butatungurwa n'indwara zishobora gukomoka ku mubyibuho ukabije kuko nawe utere ikibazo cyo kurwara nyine za ndwara z'imivuduko z'ibiki si ibyo gusa bikomoka bishobora no kuva ku bindi ariko ibyo ni ngombwa nanone kunanuka cyane nabyo byashobora kugira ingaruka icyo Eveline yavuze ati ko hari abiyiriza bakaba bakubana bakamera nabi washobora kubikora nabi ntubikore ugahora mu masengesho yo kwiyiriza ukagenda ugakubana nabyo si byiza byose ibintu bikwiye gukorwa mu rugero rukwiriye kandi ukavuga uti ubuzima bwanjye ndabukunda kandi rega no kubwangiza ubuhemukiye nyagasani wo guhashya iragatsindwa aha ahangaha noneho Colette ndagira ngo utubwire abana b'iki gihe ndimo ndagaruka muri gahunda zitandukanye nagize amahirwe yo kukubona kuko ubusanzwe Colette Mukandemezo agira akazi kenshi cyane n'amahirwe nicaranye nawe abana b'iki gihe uragira gutya ukumva arakubwiye nk'ibyo twavugaga ngo ariko ubundi ngo ibyo ngibyo ngo kurya neza nibyo ngo nta myaka ijana ifiriti mayoneze ibisosi n'ibindi bitandukanye cyangwa umuntu akakubwira ngo warya neza warya nabi ni hahandi uzapfa abantu ntabwo babyumva kimwe kugeza uyu munsi ikibazo gihari ibyo biterwa no kwiheba iyo umuntu yihebye ari yica ruzi abantu batekereza gutyo barihebye kugira n'abantu bagira batyo bagafata ibiyobyabwenge bagafata inzoga nyinshi bakazinywa abashaka icyamukuraho vuba ntabwo bafite icyizere cy'ubuzima kubyuka ndeba mvuga ntekereza ni ikintu gikomeye iyo nejejwe n'ubuzima rero n'imana nayo igira uruhare rwo ikomeza kunyongerera iyo minsi yo kubaho ariko utekereza ngo nyine ni ukwiheba
kwiheba rero ni bibi ntago biri mu mbuto z'umwuka ntago biri mu ndagagaciro z'abanyarwanda ntacyo nari nabona kivuga ngo twihebe iyo kwiheba nyine iyo wihebye ntago ubaho neza nibwo ufata ibyo ubonye byose utazi icyo ashaka afata icyo abonye niko umunyarwanda yavuze ufata ibyo ubonye koko ubwo se numva bitababaje rero nabwira abakiri bato ndetse n'abakuru buri wese yumve akwiye gufata igikwiye ugire gahunda uvuge uti uyu munsi ye ashobora kuvuga ati ibyo kurya muravuga mwebwe rero rata nuko mwabihashye mwabibonye humura hepfo mu gishanga ntago hari imboga ntiwajya kuzisoroma utanaziguze hari n'abajya kuzigura ahubwo bazisize nkabirwa impamvu batamenya ngo bamenye ekonomi yo kuzisoroma niko ntago waba ufite ipera ugasoroma aho ugatamira humura n'umuntu mukuru ararirye nta kintu rya gutwara avoka ibyo byose hari igihe bavuga bati avoka wenda ishobora gutera ikibazo ngo bitumye ingaruka mu byo nanone ariko kuvuga gutyo ngo nta myaka ijana ni ibintu byitwa kwiheba cyangwa ngo nta gikwe waba ukoze ejo kandi bakaguterura ukagenda mu buryo butari bwo gose n'ukuri ikibazo ngo nta gikwe nacyo abantu nabyo barabivuga ibako bizi yaziraga apu nyine akabikora uko abibonye ubwo ibintu byose akabikora uko abonye n'ukuri ubukwe usuko ntari bwiza kandi umuntu niyo mpamvu abantu baharanira abakobwa kwambara ikanzu ariko biraryoha cyane umwera abantu bose ari we bareba iyo yabinejeje hari n'abandi bavuga ko imyitozo ngororamubiri ishobora gufasha umuntu imyitozo ngororamubiri se ntabwo ikora kore tata we umva sha nagiye no kwiga koga ko ngana ko nagiye mu mazi nkagenda byagufasha igihe kingana iki yego nari nabimenye neza kuryama ku mazi sida bimenye neza ariko ndyama nyamuha akanya gatoya ariko bisaba kwirekura gusa ikintu namenye ko nuko ari ugufunga umwuka nyine yagufashe igihe kingana ikikore nk'inshuro eshatu inshuro ya karindwi natangiye kuryama ku mazi ikindi nyaryamaho nyine ugera gutya ukarambura amaboko ugasunika amazi ukagashya nkafunga umwuka nyine nkagendamo ariko disi nshimire ya RBA baduhaye no kubona iyo siporo we bagatuma umuntu agenda nyine ukambara kenda nyine nuko ariko nkageza aha nyine numva urumva uzabimenya neza uzabimenya nkajya mu marushanwa ntabwo uzajya ugera hagati mutekereze metero ziri ubujya kuzimu nafunze umwuka nabaye agafi nashaka kuzajyamo ukuntu agafi koga ibi byose bitanga uwuhe musaruro kore urumva uregerana umubiri wose uba ukoze siporo tujya dukora n'icyo bita kwa jimu mu mazi nyine tugakora bya bindi bya jimu bisanzwe ukinanura wumva uguwe neza umubiri wose ukegerana ukumva uranezerewe ariko uzi kudaseka hariho abantu babaho bakinye ku kindi yaba abadata we biragatsindwa ibyo bintu ngo bitumye asubira inyuma gatoya cyangwa nkiri umwana nigeze gushirira akenyo kamwe nyirarwa nkaseka nkafunga apu ngeze ndavuga nti byazangirira nawe nkaseka ziga kamwe zitahanye ni nk'umuganga muri 1992 ndumva nibuka neza niba ari wengiye kwa muganga kwivuza ikindi kijigo arahe baravuga ati ati nta muntu w'umukobwa wo kugira iryinyo rishiririye agakuraho ntasigaye ndaseka ye naseka hari n'abantu bavuga bati guseka cyane bakabona nyine bibateye ikibazo hari n'abajya bavuga ko guseka cyane bitera iminkanyari cyane cyane nyine y'uko nguko amatama ahora azamuka bo ntabwo nanimbizi ariko ndaseka si kenshi cyane ariko sinyangira umwanya wo kubabara bwije ntaseseye cyaba ari ikibazo ariko se iminkanyari se nimugoroba abantu bagiye ngongera nkayisubiramo iyo uyisubijeho biremera kore none se ubu ngubu wagira ngo nisize uko mbonye ntibyagira bityo bikizinga ariko ubikora iminota ingahe iminota nisiga iminota itari hasi ya 15 koga byo n'idururu mba nguruka ariko kwisiga ndicara neza nkarambura igitenge ku gitanda nkisiga we nkageze karaba kangahe ku munsi nkaraba kabiri igitondo nari nimugoroba hari abajya bavuga ko gukaraba kabiri byica uruhu ntabwo mbizi ntacyo bingira ngewe mbona ntacyo bingira wowe urwawe ndabona ntacyo bingira pe nkaraba kabiri kuko nijoro mbona bukaraba nkiziga cya gikotoro cya berido karite wanyigishije urumva nkakaraba neza narangiza nkajya mu nzu nkicara kuko ni ngombwa mfite umwanya nkisiga neza cyane nkahera mu maso nkamanuka bajya bavuga kwisiga nijoro atari byiza cyane nabwo nshobora kwisiga ibice bitari byose nkasiga nk'ibirenge kugira ngo bituma mu isura nkahasiga neza n'aha ngaha hari igihe bijya bityo bigahoberana ugasanga ibintu byagerekeranye urahasiga naho nkikahagira neza ukahananuka bivuga ngo umuntu wese ashatse ntiyasaza imburagihe ni ukuri reka da umukobwa wanjye umwana wanjye muto n'umukobwa yitwa ati mwaza ko n'amatama yawe nanjye ndebye nsanga yagize ati yewe baba we ntabwo ntibi ntabyo we bisubiramo birashoboka kandi kugira n'umuntu uguha kritike nabyo biraryoha hari abatabikunda nyine ni ikibazo ni ikibazo ngewe mu buzima bwanjye nk'itangazamakuru urugero utabonye umuntu ukujora
ngo ngiye gushimira umuntu witwa Marcel Rutagarama. Ndabirwaye nzajya mpora mbivuga. Marcel Rutagarama imwe yarampamagaye. Atari gukore ni karame. Ati urabona atufite ibitunguru ugatengera, ugateka gushyira amavuta yo atubagerera tugashyira atuburi uvuga iki? Yahawe, nega matwi Marcel. Ubu nuko mvuga, urabizi ko mvugiga niruka nk'umurabyo. Aiwe. Ndavuga nicyo re. Ubu nuko mvuga, kuburyo abantu batamenye n'ikintu mvuze. Kuvuke gihe kandi hashize nk'imyaka irenga 10 ako 2014 yabimbwiye najya kuvuga nk'uko Marcel ko aribuze kumbwira ukuntu mvuga niruka ko badondobe kandi abantu batumva icyo mvuze Marcel ni ukuri Imana iguha umugisha rwose icyo kintu ndakimwubahira hari n'ibindi byinshi cyane mwubahira Marcel byinshi mana we nta kindi nzajya musabira umugisha ko mbyibutse kuva uwo munsi niga najya kuvuga nitonze ukeya nkamenya ko hari undi nawe dukorana nitwa munyeri yanjye ambwira ngo matangaza ngo ugiye kuyahubukana ntiwe nibwo ngiye kubihubukana nitone nanjye b'umukobwa umenya kujyana ibintu ku murongo mvuge mukandemezo simvuge mukarabizo musimbuke mukandemezo izina ryose ryumvikane umurerwa murerwa umva ko ari ibintu bibiri bitandukanye mbese nk'artikula neza nabyo uri kuri ritme ku ntambwe nyayo rero birashoboka ko rwose umuntu yakwirinda gusaza imburagihe gutekereza nabi kwibeshya birashajisha Evelyn birashajisha neza kugenda ariko ubundi ni iki gituma abantu batekereza nabi ngira ngo ni ibintu bitandukanye korete umuntu ashobora kuba ari ubukene bishobora kuba ari uko wabayeho ariko se umuntu yabyirinda gute ko nyine isi dutuye ni uko ibintu bishobora gutuma utekereza neza cyangwa nabi ariko se umuntu abigenza ate kugira ngo atekereze neza gutekereza neza mu gihe ameze neza cyangwa ameze nabi ubundi nicyo gidukwiye ku rugamba musirikare atekereje nabi urugamba yaruta ntabwo yaba akirwanye ngo aho ngaho uransembuye ariko Evelyn urashaka wiki uransembuye kuri isi turi ku rugamba turi ku rugamba burya turi mu buzima akaboko kamwe kagomba gufata intwaro y'intambara buri gihe akandi kagafata igikoresho cy'akazi mu buzima bwose no mu kurera abana no kurera abana twibyariye rwose nabyo ni urugamba ntibari bumva umuntu uvuga ngo umwana ni ikigeragezo umwana wabyaye umushaka umukunda wasenze uvuga ngo mwana ndashaka ko umwana warangiza ukamwita ikigeragezo wagira ngo ntibiba byakunaniye urugamba ruba rwagutsinze rero ikintu kidushoboza kubaho mu bihe bikomeye ni uko tumenya ngo twinje ntabwo nyine ubuzima kuko twatangiye tuvuga hari mu mataba hari guhejuru ku misozi hari mu bikombe hari mu bihanamanga aho hose yarahari tukamenya ko ubuzima ntabwo ari umurongo ugororotse iyo bije rero ukabyakira ukamenya ko ubyinjiyemo urabyakira nyine ugashobora kubibamo ariko ariko ubona se nagombaga ntabwo wagombaga se kubera iki nyine twageze ku gacuri agacuri akagendamo kandi ukagendamo ufite inkoni wicumba kugira ngo utaze guhanuka ubwo yo bitekereza neza ntabwo utangira kubona ngo ariko uri umuntu wanzanye aha ni umubi nyine nuko satani akora atuje ibyo byose arabizana rero ntabwo ibintu byose dukwiye kugeramo ubundi bukwiye kuko ibibabaje bitangira birabanje bikaguhungabanya akanya gato ariko ukaba ugahita ushinga ibirenge ukabikomeza hasi ukavuga uti aha ngeza kandi ngomba kuhagenda nkakomeza nkazagera ahatambika kandi ko kuratinda waba kuri kagacuri kugera hasi mu kabandi ugatambika ukaza kongera kugera ahandi haterera hahandi wagenda gutambika akaguha imbaraga zo kubasha guterira ugahora wibwira ubuzima ni uko bumera hari akantu kamwe abanyarwanda bakunda kuvuga ngo byago ntugahere ngo kandi ntugahore ni ijambo rikomeye ntugahere kandi ntugahore ibyago iyo bihozeho bikujyana mu gahinda rwose ukaremererwa cyangwa ibintu bikubabaza mu buzima ibyiza nabwo iyo bije bigahoraho nabwo biguheza mu murengwe nabyita umurengwe kandi umurengwe nawo wica abantu niko muhimbye arabivuga bajya bavuga ngo umurengwe wica nk'inzara ibyombi birica urakoze cyane ibyombi birica rero aho hose tugomba kuhanyura ariko tukahanyura wahagera ukavuga uti ndifuza imbaraga zituma mbasha gutambuka hano iyo utazisabye rero ugatangira kwibaza ko ari runaka wagomba kubikora urabona rega buriya ni wakada imbaraga ziri muri jyewe imbere muri jye zirimo nyinshi cyane ndabizi ko iyo potensiyalite nyifite iyo ubimenye rero ko zirimo uzibyaza umusaruro ubundi ugakomeza nta hantu wanyuze ukaharenga nta mwotsi ukunutseho kandi hari mu muriro aha ni byinshi cyane rero korete atugejejeho cyane cyane kutatubwiye imvano yo gutakaza wa mutiba buri muntu wese ufite inda mwumvise ko uretse na koreta waganirijwe na n'umuhanga mu bijyanye n'imirire madame Anastasia Mukakayumba ariko ibi binure byo kunda nyabuneka
bikurura indwara nyinshi by'umwihariko indwara ya diabete yego n'umuvuduko birashoboka nabonye efuteje ubundi bwaburanyica babigaragaza nyine ikintu ari umweru hano byuziyeho yaba babo ndavuga ngo nibyo nari nkikiye ngenda nkikiye kandi birashoboka ko umuntu yabivana hari abo tujya tuganira akakubwira ngo erega ni imyaka myaka se Ani ngo ariko ngo barabyaye reka da ngo abana bane nabyaye ngo bavuye muri iyi nda mfite abana babiri ariko kuvuga ngo bavuye muri iyi nda ntabwo ari bo bazaraho ibinure reka umwana aca mu nzira yindi ibinure nabyo bikajya ahandi nta hantu bihuriye n'ukuri mw'abakobwa ibi binure biterwa n'imirire biterwa n'imirire imirire ko hari igihe bajya bavuga ko ari ibyo mu muryango nibyo icyo mu muryango byo simbizi nabyo wenda umuntu yazabigenza urukundi ariko ibi binure usigiye ni mina stress n'imibereho bishobora none se stress tuzayirinda dute ku isi imeze nabi none urabodashaje yongereye ama stress ngira ngo korete tunabivugeho wenda gatoya usigaye wumva umuntu uyu munsi ukumva ngo umwana mutoya abakuru ukumva ngo yabyutse yiyahura cyawe byo nagahinda gakomeye erega nakubwiye ngo gutekereza neza bituma ushobora kubaho neza gutekereza neza ni mu buryo bwinshi utekereza imibereho yawe utekereza umuryango utekereza akazi ukora utekereza abo uzasiga nk'ubu nk'umubyeyi yaramutse yibajije ati abana banjye ariko uko ngiye kwiyahura biragenda bite ntabwo yagenda abanje kubabanza imbere ntabwo yabikora ariko kubera imibereho yagize kera tutazi nayo iramutera gufata icyemezo kiremereye gutyo rero ibi byose nabikubwiye ko iyo ubyutse ukibuka ko waramutse ugahumeka neza ukarambura amaboko akagerayo washaka wanabyina icyo wakora cyose ubwonko bukagubwa neza ukanywa amazi amazi ni ngombwa twibutse abantu ko amazi agize igice kinini cy'ubuzima bwacu 60% by'umubiri wacu ni amazi iyo tukiri batoya hejuru y'imyaka 60 burya baba byatangiye kugabanyuka byabaye 45% ubwo ni Anastasia wabimbwiraga kandi nawe yarabimenye kuko ni inzobere muri byo rero uko tugomba kumenya nibyo tugomba gufata mu gihe gikwiriye kugira ngo ubuzima bwacu bugende neza hari ubwo yatapo amazi se gye ndi nka kwa amarwa y'inka cyangwa data na mama ko batanyuye cyangwa iki ntibabayeho ariko uyu munsi wa none iyo turimo kubamo ubuzima turimo kubamo uyu munsi n'ubumenyi bugenda bwiyongera biratwereka icyo tugomba gukora kugira ngo tugire ubuzima buri nyabwo ntutanywa amazi nyayo ndakubwiza kuri uru wevri si amavuta ahenze cyane nayo ni meza ndayakunda hanyuma se wiyumva ute nko mu myaka urabura imyaka 13 ngo ugire imyaka 70 ndibaza ko nta n'ubundi nta 17 urabura 17 wiyumva ute wumva uzaba umeze ute ndabyumva ko rwose nshobora kuzahura nawe n'ubundi ntari abanyaruka imana nidutiza yego uzabudutiza byo tuzabudutiza turabyiringiye numva ujya kunama byo ntabyo kuko ntaho nunama njye niyumva nk'umuntu uzaba ufite imbaraga kandi zo kubasha gukora kandi imparasa y'imana ngo izandinde kuvunika ujya ubona abantu bagendera ku mbago muri ya myaka amagufwa aba yarashinga bake rero ibintu bishobora gutuma amagufwa agira imbaraga ndabikoresha byinshi amagufwa agakomera agakomeza gukomera nubwo tugenda dukura ariko ugashaka n'ibintu bigutiza imbaraga kurushaho kugira ngo ubuzima burusheho gukomeza kugenda neza ndabyiringiye ko muri iyo myaka nzaba nifite imbaraga reka ngushimire cyane Nicolette Mukandemezo ko witabiriye utumire muri iki kiganiro cyangwa se kuri uru rubuga imvano nta nubwo nshimira Colette gusa ndashimira namwe mwese abo twabanye kuva mu ntangiriro ni byinshi cyane twigiye cyangwa se nigiye uretse ko jyewe mpora mwigiraho kuko turabana umunsi ku munsi kuri Colette Mukandemezo mwumvise ko rwose ibinure byo kunda nyaboneka mureke tubirwanye si nibyo gusa mureke twikunde iyo wikunze bikurinda gusaza Colette uyu munsi afite imyaka 53 ariko uyu mureba wagira ngo ufite 35 mureke rero tugendere ku bantu nk'aba Colette nzajya nkomeza kugenda mbabatumira kugira ngo tugende tureba imvano y'ibintu bitandukanye natwe tubyigane uru rugendo cyangwa se iyi si turiho tutazi uburyo twayinjiyemo n'uburyo tuzayivaho twitware neza kugira ngo tuzasohoze urugendo twemye